reka mbifurize igitondo cyiza natwe tuje muri morning spot yo kuri wa kabiri tariki 20 ukwezi kwa gatandatu tani Ivan ariko ntago ni nyine ndi kumwe na Eric baramutse neza baramutse weekend yagenze ite weekend yari neza cyane amavubi ntagiye mba ntaryamye ariko nyine ni kuri ya tureshya ntago njya nyatinda byinshi twa twarabigarutse ho ni ziriya rizita n'ubundi byo tuba tuvuga n'ikira kiba kigomba kuvamo icyo bari witeze se nari niteze gutsinda numvaga Mozambique rwose turi witsinda ariko iratugoye n'ubugira kabiri dutsindira mu rugo bikomeje kugorana ku mavubi akindi sinzi niba hari ikindi twarenzaho pe tugomba kujya ku mavubi urebuka buri cyo ukora na ucyuvuga ko umudehova mwita ku niba udafite club ziri competitive ku rwego mpuzamahanga wibaza ute ikipe yamuvana ubundi wibaza kuzakura abakinnyi mu ikipe y'igihugu bazajya gukompita ku rwego mpuzamahanga ejo wa Ivan ni wambira ngo ikipe iravana abakinnyi muri Atletico Madrid n'urugero wo bavane muri Portugal nge na muri Portugal n'ubwo wo bavane muri Al-Qassim ni ya Fos ari wa Hidayo muri Maroc urumva ayi ariko ngo ni Al-Qassim ya Fos te usenge uraza na playmaker wawe akinira under 19 Lille none se ugurato burumva atari abandi bafite uvuye muri Portugal abandi bafite ukina muri champion kicuro cya mbere muri Portugal niwe abakina mu ikipe ya nyuma ariko burya abafite aba bahuriye ni bamanzi batagira amakipe aba jihad kandi abo babiruvuze ntugire ngo ni nabo bakoze ibara ntugire ngo wagira ngo waru ni ukuri kw'Imana kapiteni se yese yageze bakamukoramo byamukuyemo byaranze nawe yagiye gucenga abantu umupira wari umupapuza burundu ndavuga ati kabaye igitego cya kabiri umuhungu ngo yaragwiriranye cya kabiri ku munota nyuma ntumubwire yakoze ibintu bitabaho yanyibukije ka kantu yigeze gukora abakinnyi batsindwa ba sinzi nabwo ndashaka kuvuga ko bibaho sinzi uburyo nshaka kumudefa biba ariko burya hari ikosa nawe ukora ukabona ko ari uryiteye uyu mangu wenda muhaye umupira yaproteje umukinnyi manzi umupira awufata ahagaze wenyine arawirukankanye ariko kugira ngo byibuze awushyire hanze ngagiye guproteje umuntu umurusha ibiro ahangaha ni Kigali umutipe araza amukoraho tayari umupira awumutwara ajya gusimbagurika nk'uri kurashya navuga ko sinzi niba ari ikiragano gishya nabonye sinzi niba wenda Mozambique Musumbiji naho urakazi ndatinyemo niba wemeranya n'uburyo ki bamwe nabonye bari kuvuga uburyo bw'imipangire y'abakinnyi ati yakinishije aba namba 10 bane muhagiri ariko muhagire no ku Rwanda buryo gihakina neza ariko ni mwiza cyane yakina inyuma y'abataka ariko buriya ikintu nabonye niwe niyibutse ngewe mu banamba 10 undi ninde na sahabu undi waruvuze sahabu na muhagire arundi se ruboneka kintu 8 ruboneka we ni 8 inshuti inosa ni umwataka buryo ikinye nka tipiko ubusanzwe n'ubusanzwe akina nk'umwataka ariko bikanga n'ubundi ugatabishoboye akina nk'umwataka barafinda cya ku ruhande we bamucishije ku ruhande n'ubusanzwe ni mwiza cyane ari ku ruhande ubuse ahubwo wenda akinishije aba babiri ariko icyo muri aba babiri nta n'uwagonganya n'undi kuko muhagere yibere ku ruhande nari amashoti twabonye agera kuranga yateye mu izamu niwe nabonye wagerageje amashoti ashobora ku byibuze nkatwe tujya mu izamu urumva ko bari baramutinya akora gutunga akavuga ati uyu ni umukinnyi na bwa buntu bw'ubutekinike bw'abafite abo basabu tuvuga bari babuze mu kibuga ntugire ngo navuga ngo hagaragaye abakinnyi bagera muri batatu cyangwa bane ni umuzamu ntwari fiyakere yakuyemo imipira nawe yakuyemo imipira ntwari fiyakere shyiraho serumogo shyiraho muhagiri ese harunda ahubwo nabo ngabo urareba ugasanga hari ikintu ejo Jonas yavugaga avuga ati hari abantu dukumbuye kubona Amavubi akina muri kani n'ibiki ajya muri AFCON ngo ndabihera hehe ni ya Amavubi za 2023-2024 n'ubundi yagiye mu gikombe cya Afurika iyo myaka yose ishize hari abantu tutazi Amavubi hari umuntu wabaza ngo mbwira ngo ikipe mbwira umukinnyi ubona muri national ubu ngubu wagakwiye guhamagarwa akamubura kubera ko bose ni kimwe uravuga ukavanga bityo giye nabo urareba nyine ugiye kufata ubu nta na benchi wabonamo uravuga ugiye abo bona bakera se
ariko se benchi umwaya wa benchi no guhamagara nta wahamagara rega ibyo nkubwira ntureho ko Tanzania ikomanga kujya mu gikombe cyantuza cy'Afrika ubu ngubu ureba se abakinyi ifite ba Bakari Nondo bakinira hehe bagera bashobora kugera ku mukino wa nyuma wa CAF Champions League na ba Simon Musova ufite Simon Musova tarikomeye cyane kuva muri Wydad warakina mu barabungira muri Dubai sinzi aha nakinuwe urumva ufite bwana Samantha ushobora guheka champion y'ababiri yakashyira ku bitugu urabyumva yego ufite izindi elema zikina muri zo za Yanga za Simba zishobora kugera mu marushanwa kuri mu marushanwa nyafrika sibyo urabyumva ubwo iyo kipe uri giremereye ubwayo amazina niyo yaba aratatu cyangwa ne ubwo sino bare kuri cyo yagufasha ari cyo yagufasha sino uko nagiranye rero ni kipe wamagara umukinnyi se aba bana turi kubona turi kubona indege ihora yaka nibyo ashaka kugira abo ba Patrick Mutsinzi turi kubona abo ba ubwo turareba nabo bari muri za ari wahida ni muri Maroc aba ba sahaba akimo tukavuga to abo ba Samuel Gret bari kuzana ubundi bakirwaho ngaho ku nebe samazina yo ari hanze Arihanze ari kurareba ari hanze hehe tugishakire hehe iki umva ikibazo giye kibaza abajije ari hanze nibyo ari kurareba ari hanze hehe nimwe Julius avuga ngo ari hanze mu cyiciro cyakane cyakane wewe understand weekend zaje mu cyiciro si cyakane n'ese ugurambira uramuzana umugiranye na Simon Musova ntago bibaho umugiranye na Bwana Samantha ntago bibaho njewe rero abantu bashakira ikibazo mu mite mu miyoborere ya Ferwafa akiri ikibazo kubatoza umutoza wa Mozambique chikinyati kugira ngo mujye muri kane muzamamagare arimo arashakaza ayaje umugabo chikinyokunde chikino nawe ariko nuko ari itsinda rirangaye oh iri tsinda ariko nawe iyaza nuko yahuye wa mugani n'amakipe araho arangaye si ya ari wagize ngo saftarindwe rego ubu ngo butwaka arebye nabe wagize ngo Bene ikamukubita ibaze ubu nibwo kigira rindi Bene mukubise uzenguruka n'imatsinda yandure twaje turanarira hamwe aya maze kugira kuba karifi afite umunani afite angahe bagiye kugera gukino no munsi bari kuri yine ni ujya kureba nawe nuko yarari mu itsinda rirangaye ese uri kumwe n'u Rwanda na byo twavugaga ati we birashoka ko natwe twaravuga ati birashoka ko twazamukana na Senegal mbega iri tsinda ibihugu byose byarimo ko ari bitatu ni ibihugu byarangaye cyane hazi yo haza kugira harimo umwe nkwakuzi nk'ukubona Mozambique koze nyine bya bindi byanyu byo njya mbabwira kujya muri kane bigusaba kuba ufite abakinnyi bari macho yego bigusaba nanone uri ikipe ntoya nk'iyi ngiyi bigusaba gukora bya bindi birenze kwemera urumva niyo mpamvu twe twagiye muri kane wabanje kujya Kampala gutsinda Uganda gukora ibidashoboka nyine ugatsinda Ubugande hariye Mozambique rero ramutse igiye muri kane yabikoze ibidashoboka urajutsindi u Rwanda muhanganiye amanota 3 mu rugo iwanyu iwabo yego nibyo njya nkubwira kujya muri kane ntagari ibintu biza bikugwirire bigusaba byanga bikunda kuba hari ikintu wakoze kidasanzwe urabyumva eh bigusaba ko watsinze imikino zibawe bigaragara Mozambique ivuye iwabo iraje itsindi u Rwanda hano mu rugo igize amanota 7 ni yakangahe ni yakabiri ubwo urabyumva isigaje umukino umwe wo kwisobanura nande na Bene ni kunganya birahagije kunganya Bene yo birahagije ikosa rito chikinyo yakora nuko yatsindwa na Bene kuko gutsindwa na Bene igare Bene guhita yigendera ifite 5 gutsinda match no guhita izamuka atagira 8 chikinyo ikosa rito ni ugusigara guhita sigara atsinzwe byo yasigara kandi azajya gusura Bene yazajya kwa Bene ariko ntago yatsindirwa nago yatsindirwa na Bene nayiraho cyabundi yari ishyu ariko ikipe nayo ibona ko nakubwira itsinda yari rirangaye cyane ryari rirangaye ryarakinikaga Senegal yakoze ibyanyu nirabibona ariko abasigaye bo twabuze umwe uva muri bo ngo avumbuke nk'uko ubona Mozambique ivumbutse hisigira rindwi ibi nibyo natwe twasabwaga gukora kujya gutsinda Mozambique kujya gutsinda Bene mu rugo iwabo byihuze kugira ngo utangire kwicara neza uvuga uti none indi mikino ndayikina gute ariko nk'ubu ngubu se twebwe ariko ngira ngo ni ntakuka twamaze kuvamo se hari kindi wakora
Abaza ati mbere yuko nze gutoza Rwanda narabanje fata umwanya ndayireba matches zayo zose ziheruka nsanga ni ikipe ikina umupira wo kudefanda ni ikipe idafite idagira umukino wubatse itagira umukinyi yakubakiraho urabyumva ibyo bintu yavuze ngiye nemeranyaga nawe ariko yaraje ahabwa akazi twege tureba work done sibyo yego campaign ya mbere yo kujya mu gikombe cy'isi twasohotse mu itsinda dufite inota rimwe muraryibuka twakuye kuri Kenya hano nayo yitsinze igitego ngira ngo cyane campaign ya kabiri kujya mu gikombe cy'Afrika ni mu myaka yikurikiranya tugiye gusoza ku manota abiri kireka wenda natsinda Senegal akagira ngahe akagira atanu so kubwanje rero umutoza muri campaign yose cyangwa se mu gihe amaze mu Rwanda nta kazi arakoraga hambaye ari biro average afite sheke sibyo urumwirukana wamwirukana urumureka wamureka kubwiza izindi mpamvu zawe zihari ariko mu buryo muri football wise n'imibare muri football wise ubundi ni umutoza ugenda akaba yagenda ubwo ni kuri side y'umutoza twigire ku bwacu rero mu kibuga hagati abakinnyi bacu tujye mu kibuga nibyo twibazaga kare barava muri he championa none se budukora iki Je kuza nabo banyamahanga. Nase reka nkubwire. Ndabona ikintu twabona ni igikombe cy'Afrika nk'abanyarwanda ntacyo tuzajya. Dufata indi myaka 20 dutegura impinje zizatutabara mu myaka iri imbere. Impamvu ntacyo twakora. Kwashinze nk'amarerero y'imipira. Yaranze. Tuya muri kuwa munsi gikorwa nyirizina. Duye munsi ba muri se campaign yo gutangiza abana bagiye gukina iki gihe bazavamo amavubikira. Turababura uwo munsi iyo birangiye. Cyiza ngo champion itaha. Azajya habanza gukina ba junior y'amakipe. Ibyo ni byakorwaga kera n'ubundi. Bivuga ngo junior yamukuru yakinye yabanje gukina ni yape. Kuko bimaze imyaka myinshi bitakibaho. Wenda sindi niba kazana ubundi. Ubwo twagiye muri ya gahunda yo gutegura nyine. Eh niba tegura imyaka 20. Murabona ari cyo kizadusova kizadukura muri ibi bintu. Nta kindi nzi ko nta bakinyi dufite. None se ko dukeneye intsinzi ya buri gihe. Ejo turajya muri campaign igikombe niba ari kiza. Ibyo tubyibagire ibyo tubyibagire twiyakire. Zambia Zambia navuga ko ariyo yaragiye itekerezaho. Ikipe ya Zambia ejo nditsinda ni Cote d'Ivoire itsinda bitatu. Abana n'abanyamupira mana. Zambia yari maze yaragiye navuga ko ibiteguye mu gihe kirekire. Nyuma yuko harama irima mwe namwe yari yaragiye avamo muri equipe nationale. Kira kintu cya Zambia urakigeranya natwe. Natwe dufata umwanya. Zambia natwe biradusaba gufata. Zambia nijya gutegurega irabona hihera. None sufite bantuza abakinyi bayo ba hafi bakina nabo bakina muri za yanga ba Moses Firi ni bari Moses Firi wongereho ba Tripos umwamba wa Rusaka yitwa Dehari Karatus Chota Chama bafite nabakina hanze benshi urumva bo bafite aho guhera henshi bishobora kwanga mu myaka ishize ukicara ukavuga uti noneho reka tubigenze gutya ariko wabonye na feedback yaba ariko kumutoza uzanye Avram Grant urumva ari abantu bo kwigereranya nabo se reka Avram Grant na Grant 2014 yagejeje gana ku mukino wa nyuma batsindwa na Cote d'Ivoire kuri za penalty nyinshi ari nacyo gikomegera ngo Cote d'Ivoire igira urumva aje gutoza 2012 ikipe yari yatwaye igikombe cya Afrika niba ari na gatatu ibyo nakubwiraga nyine hanga twe turubakira kuri ndese kumva twari dusoje tucyanze tuvuga ko natwe bizasaba imyaka 20 ikintu tugomba kumenya nta nzira ya panya iriho muri football ntayo inzira ya panya ngira ngo urayumva inzira ya panya ibaho izabugufi uzihaba muri football yenda uzane umunyagana azumukubita ubwenegihugu aza gukinire uzane umuzambique uzane nka kumwe ujye umbwira aba bakongomani twagiraga urabona kongira azi gukubitire aba igabo ya Aubameyang kayihonda unyure mu mategeko yose asabwa ubazane uzirwanaho ugende uzane abo bantu bose baze bagukinire kuko n'ubundi niko twegwe twamye ugende n'umubara bubazane nta kundi n'umuntu umwana mu Brazil wamuzana agakina aza kina ikipe nationale y'u Rwanda nzira nyayo mu biki byose bisabwa bamuguhaye kandi niwe mupira twakinye byaye ni byose twirirwa turira hano nuko byagendaga ntago bitwize tugira umunyarwanda uzu mupira ninde harya ruboneka
ntago bibaho ntago twamugize kare nashutino so twagize uzu mupira nashutino so uzu mupira twagize umuntu umwe twagize waruzu mupira w'umunyarwanda ushobora guhagarara ukavuga uti ye Karekezi Olivier Jimmy Mulisa nabo ngabo abariko nabo byabasabaga gukinana na babantu bakomeye baturutse hirya no hino ubwo rero nimushaka kuwo ruboneka zamura urwego muzanira umwara bo muzanira umwara w'abantu muri champion eh bakinana amenye uko bimeze mwicaze kuri bench amenye uko bimeze eh uzarebe buriya ntore aba batanzania kuno za stade zabo zibazuzuye iyo zayanga na Simba zakinye ariko ikipe y'igugu yabo yigiye gukina nta mufana warabibonye ejo sinabikwerekaga stade yambaye ubusa yandi wanje wa mukapi hora yuzuye yambaye ubusa kubera iki ntago bafitiye icyizere ikipe yawe y'igihugu ntago bayizi yaragirira abanzi itsinda ubugande hehe muri Cameroon ngira ngo sinza aho bakinye muri Maroc muri Misiri mu Misiri bayitsindiyeyo bayitsinda Alexandria bazamukana iki ibyishimo byinshi baravuga ati Uganda kuri wanja mukapa turayikubita ya kipe yabidahozaho baba Tanzania baba batazi umupira iraza Uganda bakubita igitego ejo bundi bagiye gukirana nje nta kizere bayifitiye nta namufana uri kuri stade urabyumva urwego bo bamaze kwibona nyine twe tuzisanga muri za yanga na Simba nizo zikomeye ariko ikipe y'igugu yacu vrema kuko dukoresha abatanzania nta mupira tuzi amikino mpuzamahanga nabo barakina bakiniye ahanga nkabategereje bakabanza bakigaragaza muri ya champion yacu tubona ahanga ariko mutabapimiye kuri champion yacu nibyo so nibyo ku Mavubi biragoye kuzabona abantu bega panya abantu tutabonye inzira ya panya ngo simbeba panya ni imbeba handi yacamo nyine inzira ya mbere dukene niba tugiye dushaka dufite inzo nyota zo kujya muri za kan kugutsinda mbere yuko tujya muri kan ariko twabanje tukanatsinda sibyo rata yego ariko banza gutekereza muri kan ubu ni insinzi urayifite banza utsinda insinzi sinumva ngo imaze imyaka ibiri eh tutayize tutazukwiye twabanje tugatsinda